Ahubwo nuko bigira étape. Étape bigerwaho. Ntabwo wavuga ngo Kuko ibyo bintu byose urabikorera Faustin, ubucukumbuzi uhita uyu ubirangiza. mumama, kubera ko yari amazemo iminsi, yageze igihe cy'urubanza. Biba ngombwa ko n'aba bandi bakenerwa. Noneho mu batangabuhamya mu rubanza yari amaze kugarika MINADEF, yerekana ama documents, yerekana ibintu byinshi, baravuga ati: "Ariko abatangabuhamya bagomba kuza." Yatsindaga atese kandi? Yerekanaga ko APR ubu secrétariat yamuhaye urutonde tonde rudasinyeho se n'ubuyobozi rwa bwa APR. Secrétariat rutariho umuyobozi wa chairman. Byari bisanzwe bikorwa se? Baravuga ati: "Byarakorwaga na mbere." Ngenda bazana ibimenyetso. Wumva yateguye urubanza, iyo utegura urubanza nawe uba ushaka ibimenyetso byawe bizakurengera. Mwatsinda ibimenyetso. Yatsinda ibimenyetso, yari yabizanye. Biba ngombwa rero ko bagaruka noneho kuri case, noneho n'aba bantu batumije bagomba kujya gutanga ubuhamya, hataza no gusiribanganya kugira ngo hazajye abazaza kubihinduza. Baravuga ati: "Abantu reka tube bose tuba tubafite, batanga ubuhamya hano tubafite." Muri urwo rwego we yasaga n'uri muri position Abantu umucamanza yagiye kubishyira igaragaza ko ari gutsinda. None bagitumiza Georgine, nawe yahise abigarama. Ko ntayo bamuhaye. Ntabazi yabisinyira nkande. Bagiye bate rero? Batangira no kugera ku byerekeye n'amahoteli, noneho aho baraye, ko bigaragara ko na APR ho banaryaga, banabanaga, barenze urutonde rw'abantu 44 mwari mwaratwaye muri Misiri mu mahoteli, abantu mwayishyuye. Biba ikibazo kuba bakoze iperereza, bohereza n'umuntu mu Misiri muri hoteli babagamo. Bisobanuka ko hari facilitation APR yari yarabemereye. Kuvuga ngo baravugaga hari uburyo watangaye amafaranga y'indege, bakanakwemerera ibitangaza by'uko bazagufasirita. Faustin, menya mutazongera Kuko jewe- menya mutazongera n'indege muzajya muyumva Niyo mpamvu twayise mujye kure indege yayo. Party. Oya, indege uragenda rero ni Indege indege ikipe murajyana. Indege ya APR, uretse iya Rayon Sport. Indege Uretse iya Rayon indege Sport. abanyamakuru Ariko tuzakomeza ndakureba. kuzurira. Nugenda mu ndege ya APR uzajya wumva naho iri guhindira hajya nimuvuga ngo None se- hajya nimwavuga ngo izima vuba vuba. Harya niko bavuga ngo oya, ngo Oya, ntigizima. baravuga ngo ntizima. Ngo ntigizima, ahubwo muzajya mwumva naho iri guhindira, mwiruke, muhindagatane, muhinde umushyitsi, mwiruke, muvuga muti: "Nimugende mwenyine ahubwo." Oya, ariko rero ni umunyamakuru kujya mu ndege byo si Cyangwa ikibazo. Ahubwo avuga ngo wagiyemo mu buhe buryo? Hari Kumva se bumvaga ari ikibazo. Hari umucuti wanjye- None se mutangaza, sinshobora kwishakira amafaranga? Oya, wagiye. Urumva aka kanya Hari umucuti nkazaherekeza Amavubi agiye muri Nigeria. Hari umucuti Ese wanjye jewe ndi mu bibazo. Mutangazaji, hari umucuti wanjye uyikunda Iragiye. no kukugambanira yakugambanira. Arabaguhita nabyo ku ndege. Ntumuzi? Oya, barahari baguhitana ku Ntubaza, ndege. yakwemera akakugambanira. Ariko rero niba ukunda indege binyuze mu buryo bwa Wa nyabwo. wundi ushobora kuzana igihe bakavuga ati: "Mutangazaji azatoroka ca." Wateye bamva mutangazaji bati: "Iyo ageze mu ndege arahwera." Arahwera. Arahwera. Ati yanayita yanabivuga. Akajya guhimira. Ariko rero Akunda indege ku buryo yakwemera n'akaboko kagacika. Ariko ubu ya APR mugiye kujya muyumva, mwiruke. Yamva. Mufunge. Oya, ishobora kuba iciye mu buryo. Mwiruke, mwiruke. Afande de wavuze ati: "Hariya ku isibo turashaka ko wenda mutangazaji tujyana," bagasaba ubuyobozi bwacu bakagushyira ku Abo rutonde. nyine Ntiwayurira abo bo se? baremewe. Ahubwo abandi niba APR igiye gukina muri Afurika y'Epfo, bo bagiye kujya bagenda iminsi 6 mu Na modoka bisi. n'ubwato, Aya, bagenda kare, kare. boga, bavuga bati: "Mpaka nzasanga hariya." Bazajya basanga yarakinnye, yaratashye, yarageze no mu rugo ahubwo. Aha, ibyo byose birabaye ubwo mu gihe abo banyamakuru, uko twabivugaga, barayatanze. Barayatanze. Ariko nabyo ushobora kwibaza Nabo uti nyine bakabaza kuva ati, "Ni proof nta gihamya yerekana biragoye." Ariko rero nanone nongeye Kuko uko numvise Rikari, uko twaganiriye, Njye ndi kukubaza. Rikari arakubwira ati, Rikari aravuga ati: "Itike yanjye nari nayiguze," ariko wayiguze, ayiguze indege iramusiga, urabyumva? Ntabwo indege Ya mbere ya ni ibyiwe. Nyine yari- N'ijwi nariguha ni ibyiwe. Indege iramusiga, mu kumusiga ngo asubire aho yaguriye itike, urumva hariya mu mujyi, ngo asubiye aho yaguriye itike bamuha amafaranga make, ntabwo bamuhaye yose ayo bagombaga kumuha. Ayajyana nyine kwa Georgine. Mu byumvikana rero, ayo make ashobora kuba ariyo yajyanye kwa Georgine, bakamwongera, byaba byitwa nko kumwongereraho. Oya, we yambwiye ko Oya, yongeye andi mafaranga nanjye ngo Byumve neza. Yambwiye rero yongeye amafaranga. Hari n'ikindi, Faustin, iyo twavugana nacyo tucyemeranye kandi tucyemeranye uko, ntabwo umuntu Faustin, yakubwira reka utu détails two mu i deal ye twose Niyo mpamvu ngo atutubwire. bacukurikiranye. Niyo mpamvu banabahamagaye nyine. Kuko Faustin, Hari utundi ubwo tuntu baba birarangira. bihishanye Faustin, utamenya birarangira. kandi baba bagomba kubwira Faustin, inzego. birarangira abo ngabo. Nitubavaho hari n'abandi bagiye duhita tujyaho. Niyo mpamvu n'inzego umarayo iminsi, hari igihe ugenda unahindura imvugo. Oya, wenda genda uko ugenda ibintu unahisha cyangwa wabivugaga. ubuhamya watanze wa mugani uyu munsi ntiwaba wumva abatanga ubuhamya Faustin, mu rubanza ngo ubuhamya ngo ikikwereka yari yatanze ngo yongeye yabuhinduye Faustin, ngo ikikwereka bimeze ko aba bantu, uyu muntu witwa Georgine n'uyu Penina, bari babigize akamenyero kabo nyine ko gukora izo deal Oya, zabo. wibibashinje ariko. Iyo nyine ntabwo barashinjwa. Hari Ariko indi case se nyine bindi case yindi bafatiwemo? yindi yo muri Azam, turi kuri Azam match, hari abafana bateze bisi bajya Tanzania. Mu gutaha baje nyine kuba bari kumwe n'abayobozi kuri hoteli imbere yaho, ku bari bagiye bamarayo iminsi nk'ibiri. Ni ugutaha se bataha n'indege? Batashye n'indege. Bataha n'indege gute rero? Yaraza akababwira Georgine ati: "Iriya rugendo rwanyu ko ruvuna, mwashatse make, sibyo? Nkabashakira itike z'indege ko tuzifite za make, sibyo? Mugatahana natwe." Faustin, abari bafite amikoro yabo bakoze mu ikofi, bagenda bamukubita amadolari, avugana na mwene data uyabukinga n'ubundi hahandi. Uwo Penina arababukinga, bongera ku mubare, batahana na ekipe. Ariko ibyo bijya bibaho, ibyo ni ibisanzwe. Ariko Oya. batanga Ibyo ni amafaranga ibisanzwe bataguze ko itike. ni ibisanzwe ko ikipe, ahubwo ni uko atagezeyo, ni uko atagerayo. Utabaza ikibazo wumva normalement kuba umuntu ikipe yavuga ati: "Tugiye gufavoriza abantu cyane na équipe nationale." Kera ntibyabagaho? Iwe yatangaga. Kavuga ati: "Mutange make, Byarabaye igihugu match bagiye kujya kizabafasha." gukina muri Madagascar. Na APR byashoboka ko Ariko yabwira abantu ati: Faustin, "Mutange aya banza mafaranga, ubyumve, ibindi tuzabicarisha." Ikibazo Yarayaryaga ni uko we. atagezeyo Yarayaryaga wenda. amafaranga, yakubita umuposho we na mugenzi we, N'ubundi igituma barangiza bagafata muri yandi ya MINADEF ya matike yayo bakareba abantu. Bakabongeraho nyine. Nicyo namutangaza, nicyo na Umusobanuro. Faustin ari kukubwira, nicyo na Faustin ari kukubwira. Ntabwo bayaguraga amafaranga Nyine yabo. na Faustin ari kukubwira ati kuyatanga kuba yarababwiraga Ntabwo yageraga muri gutyo, MINADEF. iyo aba ayo matike koko yarageraga, ayo mafaranga yarageraga muri MINADEF, cyangwa se ayo Ariko mafaranga MINADEF akagura nayo ntabwo cyangwa ayo icuruza mafaranga Wenda akagura amatike. icyo ubwo Leonidas, icyo ubwo MINADEF nayo ntabwo icuruza. Mutangaza na Leonidas, Ni Rwanda icuruza icyo ubwo amata. Rigani yakwicuza na Rikari niyo menya. Yewe, yabo bose Urumva bacuruza. ashyizeho agakesi akavuga ati: "Iyo menya nkaka inyemezabwishyu Njyewe nanjye ko njye nayabahaye." Iyo yaba yoroshye cyane. Ntabwo Njyewe ntabwo nagukabukira. Urumva? Nawe yayigukabukira. Faustin, kugira ngo ngukabukire, kugira ngo ngukabukire miliyoni yawe. Yagushakira igipapuro cy'igihimbano. Upfa kugira Kugira ngo ngukabukire. Leonida, niyo Yari mwakwandikirana, guhita akubwira ati: "Genda, niyo nawe bavuga bati: "Jyewe na Georgine," Arakubwira ati: "Genda, Leonida, subiza amafaranga yawe." bavuze bati: "Jyewe na Georgine twandikirana inyandiko yawe," Ntabwo yakwemerera. nawe sinyaho, nawe sinyaho. Ntabwo Oya, yakwemerera ati: Ariko "Niba utanyizera umva ikibazo genda." kirimo. Ntabwo Ahubwo yakwemerera. Ntabwo yakwemerera, yavuga ati: "Niba utanyizera, genda." Kubera ko rero nawe Nanone. kubera ko nawe Ntabwo ukunda indege rero indege, ni iki? urahubuka. Uti nta kibazo, Oya, nta kibazo, ahubwo nta avuga ngo kibazo. ni uko iyi case nta wundi muntu yari yarigeze Faustin, ibaho. iyo uguze telefone y'ijura usanzwe umuntu ayifite, numubwira ngo amasaha, avuga ati: "Wezana make yawe, niba utayafite igendere, genda ayigurisha abandi." Ni igisambo niko kimera. Igisambo niko kimera, Wowe uranzana mu byo kwandika. Wenda ahubwo n'akandi kabayeho nako ngako uvuze, kuko yanatekerezaga akavuga ati: "Bazamfata nsharije hariya, bazamfasha ninjya guteza yegere yegere, akazanjugunya." Barambwira bati: "Ngaho igumira aha tutwara undi." Ntabwo théâtre ya Dukuze Rusisibiranya wayumvise? Ntabwo twavuze kuri Dukuze ajyayo. Cya Rusisibiranya barakivuga se? Rusisibiranya rero ati: "Mfite umurima," ati: "Okay," kikakujyana kuwusura, ati mukumvikana n'20,000. Oya, Utese kwengiye ati: "Rero reka mpamagaze bamutangazaji basinye," ati: "Reka, reka, reka, reka." Ati: "Nsubiza umurima wanjye niba ushaka bamutangazaji baze kuba batuvumba inzoga, bagira gute, bamenye n'ibyo twakoze, bakujyana no kuri komine bakajya kukurega." Noneho umuntu nihuti huti n'ipupa ryo gushaka umurima, ati: "Ntacyo," ati: "Ngaho ntacyo, ngaho yajyane." Bizamo gutyo. Ubutaha Rusisibiranya akongera akagaruka guhinga wa murima. Kuko rwose njye ndibuka ko byari byabavunye. Ndibuka icyo gihe Rigana ari gushaka amafaranga, nanjye nari ndimo nshaka yo kujya muri Libiya, nkamusaba nk'umuntu, nkamubwanira: "Rigani wamuje n'uyu mukire," ati: "Rero urumva nanjye yamaye udufaranga." Nanjye ni Ubwo uwanjye. ndi kuvuga muri iyo sens ahihibikana, aravuga ati: "Ndayashatse," ariko uravuga uti: "Leonidas, kuba wayatanze ni kimwe, icyerekana ko wayatanze nacyo Ni iki? kiraba ikindi," Icyerekana ko aricyo cyatuma bakabaye baba baguhamagaye ukabusobanura. Gutanga miliyoni yawe nta ka justification ni miliyoni reka. Ariko Leonidas, nawe hari aho wayitanga. Ngo ndi kwiruka ku ndege ya miliyoni? Oya, we. Nawe wenda ni indege, ariko hari ibindi bashobora kuba ati: "Tubajyanye hano ari amahugurwa." Nta kandiko. Oya. Nta kandiko. Ibyo byamutangaza ajya tubwiye. None se bazagufata muri hoteli, wavuga ngo ngiye Oya, kubashyiraho ntabwo uwo mugogoro wo kubasaba inyandiko? 10 ntariko. Ntabwo urugero. Ariko miliyoni yanjye Faustin, kuyigusigira Nta nyandiko. Nta nyandiko. Rero Sha, ndase biragoye. wayisiga ca uyo wizeye ahantu ugiye. Yewe ca rero sha, mutangazaji nawe ndakwizeye, ariko sinayigusigira. Ndabizi. Ewe. Igisambo nyine nta kundi, reka tugende. Ejo rero wari watubwiye, ubwo tugiye kwinjira noneho nyirizina. Uretse gato nyine. Cyangwa wari ukiri mu mizi? Kuko nakubwiraga, ubwo urumva baragiye nyine, birarangira ibyo byose, tujye mu mizi noneho. Ubwo wari ukurikijeho uko na Georgine yaragarutse noneho, bari baramubuze mu minsi yashize. Baramubuze. Agarutse. Asaba imbabazi abayobozi, baramubwira ati: "Rwose nta mupira urahomba, nawe utahomba, garuka." Sinzi niba uri bubyite gusaba imbabazi, ariko amakuru nge Ni amayeri bamukubise. Urumva hariho amayeri akomeye cyane, akomeye cyane. Byagenze gute? Urumva yabaye ngombwa nyine ko agomba kugaruka i Kigali, ariko nyine binyuze mu kumuryoshya ryoshya ko nta kibazo, nk'uko Mutangazagi yari abivuze. Ndetse yewe Nuko amakuru ufite, ntabwo Georgine yaje kubw'imbabazi? Ntabwo yaje kubw'imbabazi, kuko bamwe n'igihugu yari arimo babanje kugishakisha. Oya, byabanje ariko barabyoroshya. Bashakisha na nimero z'abandi bantu bashobora kuba babizi. We akeka ko byarangiye. Akeka ko byarangiye. Oya, ariko ngo yandikiye umuyobozi, Ariko aramubwira ati, ntawe "Mwana wa mama upfa kurya- rwose." Uzi se ko biriya bireba inzego nyinshi, Biriya bireba uranga. inzego. Oya, ko yaranaje ngo aho yicaye n'abapampe. Nuko ye ati: "Byararangiye, turayahejeje." Ati: "Shagere bariya banyamakuru bivuga barabizi, jyewe kinabanye Komeza. n'abagabo." Komeza, komeza. Yego. Komeza, komeza. Birarangira Georgine ubwo baramutumije, nawe arabyigana, amuvuga ati: "Icyo sinanabizi rwose." Ubuyobozi bw'umutabaza bwari buhari, abantu ntabwo bajyanye nabo, ntibababonye. Iyo byakomererwa buri Ariko wese ibyo asa yabibwiraga abashuti be, ntabwo babivugira imbere y'amategeko. Amategeko yari aba ari imbere ya none se utashaka icyo Oya, urengera wowe? ahubwo mu mategeko niho niko bivugira. bivuga. Wigarama na Faustin. Wigarama na Faustin bati tuziranye. Niba barabikoranye n'ubuyobozi, akabyegeka ku muyobozi cyangwa se Burya n'umuyobozi yaza. nabonye akenshi, keretse yari urucabana, akenshi wa mugana abavoka bagusaba kubyigarama. Baravuga ati, ubundi mukajya mu ngingo. Ndabihakanye. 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 Abavoka nabo bakunda imanza, ati: "Rusubike, rusubike, Oya. tubanze twige izindi ngingo." Ariko biba ari ibisambo Oya, ntabwo ari ubusambo, oya. Ibyo yize reka ubundi Haba harimo yize n'ubusambo. nibyo yize. Amategeko Nibyo niyatsinda. yize Umuntu Leonidas. akakubwira ati: "Njye nishe umuntu." Ingingo. Leonidas ushobora kugenda kwa muganga, Umuntu bagahita bavuga bakakubwira ati: "Nishe "Uru umuntu." kuboko baraguca." Bakavuga ati: Undi "Yewe, agahita avuga ati: "Oya, uzatsinda, reka yewe, tubanze nkore ibizamini neza." Oya, ibyo Umwavoka biratandukanye. yize tekinike Wumva umwavoka z'urubanza, byihorere, ntabwo ari Uzi ko n'umwavoka ashobora gukora n'icyaha kure, Bazakurega hano. akakubwira ati: "Njyewe uru Iyo rubanza warishe nubwo umuntu. wakoze icyaha, nubwo wica umuntu, Bihakane. nzaruburana kandi cyawe." Ariko hari igihe atsinda. Nyine ni Si umwavoka. byose Mutangazaje ari kukubwira ibyo biga muri law. Mu mategeko biga ko azakoresha ibimenyetso, mu gihe undi azaba adafite ingingo, bagenda bafata utumenyetso Cyangwa akagutsinda. atazi kuvuga. So Atazi Georgine kwisobanura. rero aba aragarutse, nibwo nubwo twe twavuga ngo byari byaracecetse, Leonidas ati: "Burya nibiba byacecetse, ahubwo ni Bagikurikira. procedure ziba zigenda gake Oya, gake." na audit bikirebe n'ibindi byose ubwo. Ntitubitindaho ibyo, ubwo Birarangiye. twagiye kuko bagiye babafata. Ejo wari wabitubwiye ikiganiro, avuga uti: "Rigani Uwari usigaye na yari Rika. Jangwani." N'abafana baje. Nubwo nawe utari wari waba sure neza aho babajyanye. Uwari usigaye yari Rika. Uko nakumvise, waravuga guti N'ubu sinakubwira aho bari. Ntibatashye. Bari mu maboko atari ayabo. We yatubwire, Rikari we yafashwe ate? Rero ejo mu gitondo maze kumenya abo, ni mu gitondo nje muri ndi muri ndicaye hano rwose na Leonidas ari mu gupresenta, nahise mpamagara mu mwanya wanjye Rikari, ntabaza: "Se wewe waraye iwawe koko uri ahari?" Warucitse, warucitse, warucitse. Byagenze bite, Mutangazaje? Nabwira ko se umutasi uzi ko ntabwo dutata tubigana nyine nka burage. Ndamubwira: "Rikari rero, abantu bagenzi bawe barayemo, wowe ntibaguhamagaye?" Ariko ni nimero yampamagaye ashaka ngo numva yatangira kumbeshya. Ndabaza isi itike yawe, abisobanura ubwo byagenze iby'itike nuko yayaye amafaranga Georgine, turabivugana. Ndamubwira: "Nyamara witonde, ushatse wakwitaba uwo muntu, kuko hari undi mufana wa APR muri bo tuba tumaze kuvugana." Nambwira ati: "Jyewe wasanze Cyangwa missed sha call." Wamubwiye uti: "Ushatse wagenda ukipfurika ahantu." Oya. Hari uwambwiye uti: "Munywanyi Faustin, bya bintu byawe utitaba telefone, warebyemo niba Nawe ntayaguhamagaye sha." ntawe. Bimeze bite? Ubwo Nawe aza kubona ko bamuhamagaye. Umuhungu wanjye ajya kuri radiyo, ajya kwiperezantira ikiganiro, ndetse anabigarukaho, anavuga uburyo None se yari bamuhamagaye. yavuganye n'abo bantu? Yaravuze ati: "Jyewe," yageze kuri radiyo abivugisha ukuri, aravuga ati: "Jyewe afande runaka yampamagaye." Buriya ikigaragara ni uko Wa wundi yabeshye watubwiraga Mutangazaje ngo yari ni Muhire. Nuko buriya Ati ndamubwira ngo yandikire radiyo. Baravuga ati: "Uyu muhungu atangiye kudusuzugura." Urumva turamuhamagara nk'inzego, ajya kubivuga kuri radiyo. Bo abagabo baravuze bati: "None tugiye kuri radiyo." Ejo baragenda kuri radiyo, barakomanga, bagera kuri reception, reception bagiye guhamagara. Bari mu kiganiro? Bari mu kiganiro, kinahagararaho, baravugana na bosi, bosi aranegosiye, aravuga ati: "Muze kumureba nyuma ikiganiro kirangiye." Ya. Yamaye. Uraza, ndaza kuguha n'umuntu arakubwira wari official. Nk'uko hano basohoka Baza bati bakaza, mutangazaji mumuduhamagarire, nubwo twumva inkuru arimo Fata ku arazitotora. mavuta n'ibipakiye hano hanze, bagasanga ku modoka ye. None se tujye tubiganiraho, ariko byose ntibiba byarabaye se? Ubwo nawe ni uko bamugeje, aragenda, baritegereza, bisubira hasi, baravuga ati ikiganiro kirangira saa 7, niko biza kugenda. Umuhungu Arakora akazi, akora arakoze umurimo. Akazi karangira, yitinzaho. Bafite akayira rero k'ama escalier kajya hafi mu gikari. Niko yapfutse. Ufite amakuru akomeye. Arapfupfurika, asanga None umusekirite wabo harimo inzira igera mu gikari, igaca kuri uwo muhanda wepfo ujya ku rukiko rwa Kicukiro. Hapfupfunyuka Yabaye y'abaragiye. nka yahise agwa ku rukiko. Hariya aho bari hari umuhanda w'amabuye urimo aho ngaho, bahise awugwamo. Nyine Hariya kuri Sport TV. wawupfunyutsemo, aragiye. Ahise akubita umumotari. Ayana no munsi y'igitanda ngo ba. Ahita yigira kuri ya hoteli yamamaza. Urabizi ko munsi y'akahandi bamamaza hariho akantu baryama haho. Ayipfurika munsi y'igitanda. None se abo basekirite bo ku kazi k'iwabo ntabwo bamubonye? Reka, imbere b'ababosi. Ba bandi bari bagitegereje. Oya, aho ntibahageze. Baba bategerereje Imbere, imbere aho ku muryango banyura. basohoka ku muhanda mugari. Umuhungu wanjye yahuye n'uruva gusenya rwose. Umuhanda mugari urebana na Yahuye Mount Kenya. n'uruva gusenya umuhungu wanjye Rikari. Ajajajajaj, aba Baba baramubuze, ariko umuntu nanjye nabikwerekana. Ajya hano Saint Joseph. Baragufata, telefone yayikuyeho. Hakurya cyamutangazaje cyane, nawe uri umushinyaguzi, uti ntibaragufata. Wewe yambwiye ngo bamuhamagaye ngo yabuze umuyobozi, nawe kuko abandi barimo kubatwara. Ngo yaragenda, agera aho hantu. Agera aho hantu. No munsi y'igitanda ngo ba. Aripfurika, arihisha. Kuko se ni munsi Yaciye ako y'igitanda. kayira ko ku iradiyo k'inyuma, arimanukira. Arigendera. Yigira hari abamamaza. Hari appartement hasi. Appartement hasi, urayizi. Yaba yiryamiye. None se munsi y'igitanda se koko, cyangwa ni ugukabya? Ubwo nyine ndashaka kubwira, baraturakinze, noneho telefone yago yigeze yivanaho. Bashaka aho network iri, barakurikirana, barabaza, baragenda, bageze hariya ati yari ahari, aryamye mu cyumba iki n'iki. Urumva, umuhungu yumvise korodoro ivuga ngo nyanyagira munsi y'igitanda, aravuga ati bagezeho. Se ubwo yari kubacika, muhungu wanjye Ricardo, ararararara, hari inkuru buri kusesengura. Ricardo Rwose. Davila rwose. Hari inkuru buri kusesengura. Si ubwo yabacikira. Umuhungu wanjye anteye agahinda. Rwose Ariko agahinda. yagombaga kwitaba nanone. Ubwo rero Urumva se ubwo ntibari bari kuhayoberwa? Mu masaa 10 Oya, vuga uti urumva n'imwe bari bamufucakiye. Iby'agatasi birangiriraho. Bamutase, nawe yatase, abandi nawe bamutase. None se Ariko mu ntabwo rugi yari yavuniyemo urufunguzo? Urumva yaracunganwaga, yarumvaga ko n'ubundi baza kuza, baraje barakomanga, yihishayo, ariko urumva hoteli bifite n'urundi rufunguzo. Sha, icyo gihe rero no kunyara mu mapantaro wanyaramo, ndakurahiye. Yava nubwo nabyo atari byo gukwepa inzego, Oya, yajya mu ntara se? Oya, ntabwo kwepa inzego. Ariko ziri kugira Jya mu ngo ntara se yonjyane. kugira gute? Yajya mu ntara. Naho wa Yumvaga aza kurusimbuka Ese uwo munsi. Fosinye, no mu ntara ntibagusangayo? Oya, Yari abo yabazaga bagenzi be Nanjye bose. nubwo inkuru inteye agahinda kubera abo banywanyi, nubwo ari ibyo gukurikirana, ariko Hari abo yabazaga nanjye bagenzi be bajyanye. Nibyo nahereyeho rero, ndatse Icyo njye nahita mvuga, njyayo, nahita njyayo. None se tujya wabigenza ute? Icya mbere, keretse iyo hari icyo wishinja. Ariko burya abantu benshi burya batinya gufungwa. Oya, gufungwa yego. Abantu Reka, benshi. niyo mpamvu twavuze tuti umugabo mugaseka imbohe, twabitangiye. Oya, ni Anytime Sinabyiza kuri bo. wafungwa. Buri wese sibyo? ushobora no Anytime gufungwa hari ibyo wafungwa, ubazwa. ushobora no gufungwa wenda nyine nibyo nakubwiye ngo tuvuge aha hantu habereye iwawe, habereye incident, Faustin, hariya utuye, atari we wayigizemo uruhare, iyo baje gukubakuba, bakubakuba abo muri ako gace kose, muri ako gace kakwegereye mwese, bakabajyana kugira ngo bakurikirane ido n'ido, bamenye icyateye iyo incident. Mukagenda muvamo buhoro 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 Bagenda buhoro babaza buhoro, wari bagenda bavuga bati wahageze, uyu nguyu ni umwere, ni umwere, ntagende. nubatse Bagakurikira, ibisobanuro uyu nguyu ni umwere, bidahari. ntagende, Ariko nta kibazo afite. wapfiriye umuntu, Ariko barabanza bakabajyana Ukamenya mwese. mwese. Urumva, niyo mpamvu rero kuvuga ngo urwego ruraguhamagaye, nibyo twatangiriyeho ubwo. Ntabwo ari umwanya Tuba tunigisha n'Abanyarwanda. Genda, bagufunga ijoro rimwe, bagufunga abiri, bitewe n'ibyo bakubaza, ariko uribeshya, ntabwo waba Cyane ko uracika urwego. igihugu cyacu kigendera ku mategeko, kuko Ntabwo kurenganya bakurenganya. biragoye. Ntabwo bakurenganya uko byagenda kose. Niyo iryo joro rimwe wariraramo, iyo uri umwere uba umwere. Kandi inzego nanone kugira ngo zikusanye amakuru, zimenye ido n'ido ry'ibintu, byanze bikunze technique yifashishwa ishobora kwifashishwa no kukuraza hafi yabo, niba ariko nabyita. Muri bimwe Nabyo birimo nyine. bavugaga no kukuganiriza, ushobora no kukubwira ati ibi bintu ubutaha ntuzabikore gutya. Bishobora no kuba ari n'icyaha wagikoze koko, Bakubwira ati, ariko si ihame gufunga. Guma aha Hari ngaha umunywanyi wanjye wo mu tuganire. mupira, mu minsi yashize hari umuntu wo muri RIB wamushakaga, ntambwira ati ese uyu munywanyi Katita ko muhamagara ntiyita? Kambeshya. Ndaje ndavuga nise ko wize, unafiteho notion yo ku mategeko, noneho wa munywanyi we, uyu muntu uzamukwepa mpaka. Erega ni nayo mpamvu umva se nanone twongere tunibukiranye nanone, hariya ntabwo bahita gereza, urumva, naho uba ucumbikiwe. Ikintu kibagereza iyo bamaze kugira gute, niyo mpamvu bavuga ngo acumbikiwe. Ntabwo ujya wumva mu nkuru zabo acumbikiwe kuri sitasiyo ya polisi, acumbikiwe kuri sitasiyo ya RIB. Ntabwo uba ufunzwe, uba ucumbikiwe kugira ngo bagire ibyo bakubaza nyine bijyanye n'ibyo bifuza kumenya, bagenza icyo cyaha, icyaha cyagucakira bakabona kujya kugufunga. Ariko iyo ugikekwaho icyaha, burya uba ucumbikiwe, nubwo dukoresheje iyo terme yo kuba bafunzwe, ariko burya buriya baracumbikiwe. Kandi ngenda nabifuriza kugaruka vuba rwose, bakagaruka mu murimo wabo. Bagize n'Imana uyu munsi rwose bakabaza. Ya, cyane, byaba ari byiza cyane rwose ku Ubwo bavandimwe. abo bararangije, Faustin. Ku bafana. Bafana. Bimeze bandi bite? Nabo bagiye bitaba, batwara.